Pasteur, mushumba, que Dieu te confie une mission. Imana igiye kugushinga umurimo uyu munsi. La Bible dit, il te donne deux bâtons. Imana irakubwira iti iguhaye inkoni ebyiri. L'une, tendresse. Imwe yitwa ubuntu. Amen. Amen. Et l'autre, union. Indi ikitwa kunga. Uyu munsi birakwiye ibyo twari twaraguye byose. Irabishoboze. Igikomangoma cyo kwa data. Twifuza kugira ngo dufatanye duhaguruke twese niturangiza twinginge Imana kugira ngo guhera ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma Imana ize kubana natwe twereke ukuboko kwawe gukomeye. Umwuka wose banagaza, imbaraga zose zananiza, imyuka yose n'amaniko yancogoza, niko nyinarije, kuko yacogoza ryo teraniro, niko nyinarije mu izina rya Yesu. Haleluya. Iyo twumva ijambo ry'Imana turumva ngo Imana yaremye ibintu byose imaze kubona ko byose ari byiza, irema umwana w'umuntu kugira ngo abashe gutegeka ibintu byose. Haleluya. Iduha ubutware bwo gutegeka ibintu byose kugira ngo tubashe kuyiranga. Mureke twifatanye n'ibizima n'abakuru n'abamarayika bose uko dushoboje kose tuvuge ngo mwamurera kuko nicyo cyonyine twaremewe. Haleluya. Uruwera gitare rumusumba bose mw'ijuru no mw'isi nta wundi wasa nawe uruwera gitare urumusumba bose mw'ijuru no mw'isi nta wundi wasa uruwera gitare urumami urumumusumba bose ijuru no mw'isi nta wundi wasa uruwera gitare urumami urumumusumba ijuru no mw'isi umunezero w'Uwiteka nizo mbaraga zacu. The joy of the Lord is our strength. Hallelujah. N'abandi muzima niba byiringiro Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Amen. Dufite amajwi dufite ijuma bidahari turi mu mihanda turi hehe ni ukuramya kubw'icyubahiro cy'Uwiteka Imana. Amen. Hallelujah. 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 Anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia. Anafanya njia. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia pasipokuwa
turasaba iteraniro ryose kugira ngo duhaguruke. Est-ce que vous pouvez lever votre main gauche? Muzamure ikiganza cy'ibumoso. Vous pouvez la faire passer derrière le dos. Mushobora kuyishyira hano inyuma ku mugongo. Prière que le Saint-Esprit aujourd'hui dirige notre temps et que nous ne soit pas. Isengesho ryacu ni uko umwuka wera abasha kutuyoborera iyi gahunda yose kuva itangiye. Et que les montres soient derrière. Isaha ijya inyuma. Amen. Amen. Merci pour nous mettre. J'ai aperçu dans l'assemblée divin. Hano mu iteraniro nabonye umukozi w'Imana Divin. Je vais demander à Divin de passer devant, de donner un court témoignage parce que il a été procréé spirituellement par Papa Salomon. Reka Divin aze hano imbere gatoya duha ubuhamya bwa Salomo gatoya kuko babanye nawe mu buryo bwo mu mwuka. Ni surprise. Nshimye Imana kubw'uyu munsi udasanzwe, munsi twongeye kwibaruka muri Joseph itorero biciye aba Joseph ariko bose baza hano imbere bo muri yaduze turi kumwe hano, ba Joseph bose bari hano baza. Twese turaba Joseph twabanaga n'umukozi w'Imana Salomo muri Zone Temple. Mu by'ukuri umuntu agiye kuvuga kuri Salomo yavuga byinshi, ntabwo turi buze gukabya kuko bagiye kumusengera ubushumba, turaza kuvuga ibiri byo. Mbere y'uko Salomo tubana muri Joseph ngiye twiganye muri kaminuza muri Yerika, niho cyane twabaye close, niho twatangiye kumenyana, kugendana, gusengana, ariko duhura ari umukozi w'Imana uri macuwa, mbese yari igihanda cyo mu mwuka. Arantungura kubona umuntu, ni wa muntu wari innocent ufite urukundo, utazi ko umuntu ashobora kumubeshya, utazi ko umuntu ashobora kugira nabi. Ari umuntu ufite navuga ngo ufite ubutesi. Ntabwo yarazi ko abantu ari babi, yarazi ko abantu bose ari beza, akazi ko abantu bose baba mu mwuka. Ariko by'umwihariko aza no kuza muri Joseph, noneho aza muri yaduze, nari imbereye umubyeyi muri umuryango wa Joseph wari uyobowe na Pastor Mutunzi. Tubana nawe atubera umushamuza bwa buri munsi. En fait abari bacitse intege akabakomeza, akatugaburira ijambo ry'Imana muri Joseph, tukorganiza ibiterane by'urubyiruko, akaza akigisha. En fait yatubereye umugisha muri Zone Temple, kandi vraiment n'abantu babanye nawe mu buzima bwa buri munsi nk'aba Joseph turamuhamya ko ari umukozi w'Imana kandi yahamagawe, kuko umuhamagaro we turahuzi, kandi iyo usenga ntushobora kubera umuntu uhamagawe, ku buryo yagiye no muri gukora muri GT Bank. Twese turavuga Salomo kudeviye umuhamagaro, ugiye muri banki gute? Ayo mavuta yajyanye muri banki gute? Ugiye kwibarisha amafaranga? Ofete tugira confusion, ariko wakavuga ngo nahana Imana imujyanye mu gihe runaka. Ariko mu by'ukuri turamya ko yahamagawe kandi ari umukozi w'Imana. Hano muri Joseph bamwe na bamwe uyu nguyu yamubereye pare, tubana ni Richard ajya kurongora, yamuhisemo kugira ngo mubere pare kuko hari ikintu yamubonagamo. Rero mu by'ukuri tutizibye mu magambo, Salomo twabaye namuza bwa buri munsi, twamusoromyeho imbuto vraiment. Uwabeshya n'uwavuga ngo Salomo yagize gutya na gutya, Salomo ntakwiye, oya, aho twatubeshye. Kandi mu by'ukuri nka bene Joseph twabanye mu itorero Zone Temple, mu by'ukuri tumuhesheje umugisha muri uyu murimo aje gutangira. Kandi ntabwo tuzareka kumenya kumushyigikira hariya muri Zone Temple, ni mu rugo natwe tuzahaba nk'ababyeyi, nk'ababyeyi, ikindi tuhabe nk'inshuti ze, tumushyigikire uko bikwiye. Yesu aho umugisha. C'est juste pour essayer de consigner d'asseoir la cérémonie de ce soir. Byari kugira ngo tunoze gahunda y'uyu mugoroba. Nous avons aussi aperçu certains hommes de Dieu dans l'assemblée. Hari n'abandi bakozi b'Imana twabonye hano mu iteraniro. Nous sommes honorés par leur présence. Duheshejwe umugisha no kubaho kwabo hano. Tubakire. Couple Gaspard. Couple ya Gaspard. Ce
sont des hommes de Dieu ni abakozi b'imana et nous sommes très honorés par leur présence. kandi duhawe umugisha kuba turi kumwe nabo. Ni karibu. Très rapidement, nous voulons lire quelques passages pour exhortation, n'est-ce pas, une prédication. twihuse cyane tugiye gusoma imirongo mikeya kugira ngo twihugure. Matthieu 16, verset 18. Turasoma muri Matayo igice cya 16 umurongo wa 18. Matthieu 16, Matayo igice cya 16 verset 18. umurongo wa 18. Au départ, la Bible dit, Jésus, arrivé sur le territoire de Césarée de Philippe, posa cette question à ses disciples, au dire des gens, qui suis-je moi, le Fils de l'homme? Ku murongo ubanziriza uwo twavuze ku wa 13 aravuga ati ngo nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo abaza abigishwa be ati abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde. Que dites-vous que je suis? Simon Pierre répondit, tu es le Christ, le Fils de Dieu vivant. Jésus reprit parole et lui dit, tu es heureux, Simon, fils de Jonas, car ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela, mais mon Père qui est dans les cieux. Dusimbutse ku wa 15 arababaza ati ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde. 16 Simoni Petero aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Kuri 17 Yesu aramusubiza ati urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni data wo mu ijuru. Et moi je te dis que tu es Pierre et que sur cette pierre je bâtirai mon église. Et que les portes du séjour des morts ne prévaudront pas contre elle. Noneho hariya twasomye kuri 18 Yesu aramubwira ati nanjye ndakubwira ni uri Petero kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Amen. Nous lisons Eka twongere dusome muri Zakariya 11 verset 10. Zakariya 11 ku murongo wa 10. Je pris ma houlette, tendresse, et je la brisai pour rompre mon alliance que j'avais conclue avec tout le peuple. Zakariya 11 umurongo wa 10. Maze nenda inkoni yanjye buntu nyicamo kabiri kugira ngo nice isezerano nasezeranye n'amahanga yose. Amen. Verset 7. Reka twongere dusubire ku murongo wa 7. Alors je fis paître les brebis destinées à la boucherie, assurément les plus malheureuses des brebis. Je pris 2 houlettes, et j'appelai l'une tendresse, et j'appelai l'autre union. Nuko ndagira ubusho bw'imbagwa niko koza ari mbi, maze nenda inkoni ebyiri, imwe nyita buntu indi nyita kungamerako, ndagira ubusho. Amen. Et je fis paître les brebis. Hanyuma Je fis paître les brebis. hanyuma njya kuragira ubusho. Galates, pour terminer. Abagalatiya Rachetons les temps quand les jours sont mauvais. Amen. Reka ducunguze igihe umwete kuko ibihe atari byiza. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Bakundwa mu mwami, cette cérémonie d'aujourd'hui a été préparée. uyu munsi wa none cyangwa uyu muhango w'uyu munsi warateguwe. Avant de commencer, j'avais voulu donner un court témoignage. Mbere yuko dutangira nifuje gutanga ubuhamya bugufi. J'avais voulu d'abord appeler Divin parce que je sais que Divin est très proche de Salomon. Niyo mpamvu nifuje kubanza guhamagara Divin kuko nzi ko bakoranye kandi babanye mu muryango. Nous avons vu ensemble, nous avons vu travailler ensemble et étudier ensemble. Twarababonye bakorana umurimo w'Imana ndetse mwaniyumviye yuko baniganye ku ishuri. Généralement, les gens ont beaucoup de faces. Mu by'ukuri akenshi abantu bagira amashusho menshi. Ici devant, nous avons une face, derrière, il y a une autre face. Ahangaha imbere tukaba dufite ishusho runaka, naho hari inyuma naho twagira indi shusho. Rimwe na rimwe tuba dukeneye ubuhamya kugira ngo tugenzure koko bya bintu ari by'ukuri. Aujourd'hui, les Français, en pareille circonstance, disent que les rêves sont devenus des réalités.
mu bafaransa bajya baca umugani uvuga uti ibyari inzozi byabaye impamo. Je suis aussi fidèlement un témoin. Nanjye ubwanjye ndi umuhamya. J'ai rencontré Salomon il y a très longtemps. Salomo twahuye hashize igihe kirekire. Tout ce qu'il a dit est aussi autant vrai que ça. Ibyo yavuze byose ni ukuri. Mais la première chose que je lui ai dit, ariko ikintu cya mbere namubwiye quand il devait arrêter l'œuvre, le ministère, ko yagomba igihe yashaka guhagarika umurimo, je lui ai demandé est-ce que tu as prié Dieu. naramubaje ese mu by'ukuri warasenze. arambwira ati ndi umwana w'itorero rwose nzakomeza mba umwana w'itorero. Je lui ai demandé mais je vois en toi l'appel et je vois le feu du ministère qui est en train de se